wigize kwinjira ahantu ugahita wumva utahisanga, amaboko yawe agatitira, umutima ugatera cyane nk'ingoma, ukareba abandi bari guseka no kuganira nk'aho ari ibisanzwe, nawe uri aho uricecekeye, ibitekerezo birakwishe, wumva wifuza kuburirwa irengero, ukabona aho wacu ukava aho hantu. Wagerageza kuvuga amagambo akanga gusohoka. Ndabizi neza kuko nanjye nigeze kuba aha ngaho uri, kandi ndashaka kukubwira ikintu kimwe gusa: si wowe, ntabwo ufite ikibazo, ahubwo ni imyitwarire ishobora guhinduka. Muri iyi video ngiye kukwereka ibintu 5 twamfashije gutsinda isoni vuba, kandi ibi bintu 5 byafashije n'abandi bantu benshi. Kandi ndakwizeza ko nyuma yo kureba iyi video utaza kumenya gusa impamvu ugira isoni, ahubwo uraza kuba ufite n'ibikoresho byo kuzitsinda guhera uyu munsi. Ikintu cya mbere, hindura uko wita muri wowe. Reka nibwire ko wibwira ibi bintu: genda umuntu ufite isoni. Birasa nk'aho ari ibintu bisanzwe, ariko siko bimeze. Ndakubwira ko iki ari nk'igihome wiyubakiye mu mutwe, kandi uko ukomeza kubivuga niko gikomeza gukomera. Abahanga mu mitekerereze babyita self-laboring bias. Ni ibintu wiyaturiraho bikujya mu mutwe bikaba wowe. Iyo umaze kwiyita umuntu ufite isoni, ubwonko bwawe butangira gushaka buri kimwe cyabyemeza. Ibyo bita confirmation bias. Gerageza kwivuga utya: ndimo ndiga kugerageza kuganira, cyangwa ndimo kwiyubakamo icyizere uko bwije n'uko bukeye. Birasa nk'utuntu duto, ariko iyi mvugo ihindura uko wiyumva. Iyo uhinduye uko wivuga, uko witwara nabyo birahinduka. Icya kabiri, koresha icyo bita spotlight effect. Mu magambo make, ni ibintu wibwira atari byo, mu binyoma ubwonko bwawe bukubwira: bose barandeba, bose bari kunyitegereza. Ibyo babyita spotlight effect. Ni ukwibwira ko buri wese aguhanze amaso, kandi ari kureba ibyo ukora, bikagutera kugira isoni. Ariko kuri nuko abantu baba bibereye mu byabo, bibwira ko babonye amakosa wakoze cyangwa akantu wakoze gasekeje, ariko kuri ntibabibonye. Niyo babibona ntibabyitayeho. Urumva ko bari guseka uko wambaye, nabo ubwabo bari bafite ubwoba ko nawe uri kubareba ukabaseka. Buri wese aba afite ibyo yibereyemo cyangwa atekereza. Rero gerageza ibi: igihe winjiye ahantu wibwira uti buri wese yibereye mu bye, nanjye reka nikoreye ibyanjye kandi ibyo nshaka. Aha uzagira icyo bita confidence, cyangwa wigiriye icyizere, kandi uko ubikora kenshi niko kizagenda kizamuka gikura. Tangire kubikora utabitekerejeho, ni nk'umutwaro kuvaho. Igihe ubikoze umutima uraruhuka, ugatangira kubimenyera. Icya gatatu, koresha aya masegonda 5. Uribuka igihe washatse kuganiriza umuntu ugahita ubireka? Wenda ni umukobwa, inshuti se, cyangwa umuntu wumva gushaka kubaza amakuru, ariko ukagira ubwoba. Ibi biterwa no gutinda utekereza ku kintu ugiye gukora. Kubitekerezaho niko biba bibi. Ubwonko bwawe butangira kutizera ibyo bintu, ugatangira kugira ubwoba, ugatangira kubwira kujya kure yabyo cyangwa kutabikora, icyo bita defensive mechanism. Hanyuma ugahitamo kuguma mu mutekano, aho utuje nta kintu cyawutera. Ariko umutekano ugugira umuntu uhora ucecetse, kuko ubwonko bwawe buhora bwirinda. Niyo mpamvu Mel Robbins yazanye uburyo bwa 5-second rules. Ni ukubara 5, 4, 3, 2, 1, ugahita ukora icyo ushaka gukora. Uko bikorwa ni uko: aho gutekereza cyane wumva ufite ubwoba, ubare ugaruka cyangwa usubira inyuma. 5, 4, 3, 2, 1, uhita ukora icyo ushaka. Ushatse wabara gakeya, ngiye ndikusa. Suhuza umuntu ati bite, injira uri watinye, tangira ikiganiro. Iyo ubikoze ubwoba burashira. Dushaka ko ukora ikintu neza cyane, cyangwa perfection si icyo dushaka, ahubwo turashaka utangira ufata icyemezo buhoro buhoro. The more you do it, kubikora kenshi, uzamenyera, uzahinduka umuntu ukora ibyo bintu cyangwa icyo kintu. Ndetse n'uko ubikora kenshi biguhindukira uburyo bwihuse bwo gutsinda isoni mbere y'uko zikuganza, ugatangira gukora ibintu utabitekerejeho. Icya 4, uhagarara wemye. Mbere yo kujya mu bantu, jya hiherereye, hagarara wemye, ibirenge bihagaze neza nk'umuntu ukomeye. Humeka buhoro, reba imbere, bigutwara iminota 2. Nibyo koko ushaka kugira ngo n'utuntu two kwikinira,
ariko birakora cyane. Ubushakashatsi bwerekanye ko imyanya y'umubiri izamura icyizere cyangwa ibigize umubiri bikanagabanya stress iyo uhagaze ikigabo. Si ukwiyoberanya, ni ugutegura umubiri wawe kugira ngo wumve utuje, ufite imbaraga kandi witeguye. Uko zinjira mu bantu birahinduka. Uko witwaramo bituma n'abandi bagufata uko wifata. Icya gatanu, gukora ibintu bigutera ubwoba cyangwa bikuvana mu mutuzo wawe. Aha niho impinduka nyakuri zibera. Isoni ntuzitsinda utekereza gusa, uzitsinda ukoresheje ibikorwa bito bikugora buri munsi. Dore uko bikorwa: ukora ikintu gitoya cyagutera ubwoba, suza umuntu utazi, injira mu kiganiro cy'abantu, baza ikibazo abandi cyangwa mu bantu. Nyuma yaho subiramo mu gihe uri mu rugo. Byagenze gute? Andika. Nize iki? Yewe ntabwo byari bikomeye nk'uko nabitekerezaga. Nyuma yaho usanga atari n'ibintu byari bigoye, ahubwo ni ibintu utamenyereye, kandi uko ubikora kenshi urabimenyera. Ikindi, ntabwo ukeneye kuba umuntu urenze muri ibi bikorwa. Icyo ushaka ni uguhinduka, ukagira confidence cyangwa icyizere. Uko iminsi igenda, umubiri wawe ndetse n'ubwonko bwawe utangira kumenya ko abana atari ikibazo ndetse batanateye ubwoba, ahubwo bagufasha gukura. Ariko hari iyi munsi isoni zizatsinda, uzabyuka wacitse intege. Ibyo ni ibisanzwe, ntizaje ijoro rimwe, kandi no kuzivamo bizasaba igihe. Ariko igihe cyose ufashe icyemezo urazitsinda. Hari igihe uzareba inyuma usange warahindutse, utakiri wa wundi. Ibi ngibi nakweretse nubikora. Nk'uko Carl Jung yavuze, uwo ndi we si uwo nahisemo, ahubwo mpitamo kuba uwo nshaka. So tangira ugerageze, uvuge umunsi wa mbere, kabiri, uwa gatatu, guhera uyu munsi wemere kuva mu buzima bwo guceceka. Iyo witeguye impinduka, tanga like muri comment, kandi niba iyi video yakugiriye akamaro, kora like, subscribe ndetse uyisangize n'abandi bayikeneye. Turi kubaka umuryango w'abantu bakomeye kandi nawe urimo.